Rwose kwamamara inaha bizakugora. Nanjye ndavuga ati reka nkomeze, wenda bizakunda. Ukuntu wize kujya wikorera indirimbo nibyo bintangaje. Ziriya ndirimbo koko uba wazikoreye? Bya nyabyo? Ukavuga uti reka nkomeze shyiremo ingufu. Aha ubu rero ugiye kunganiriza story zo mu cyaro mbere ko turirimba indirimbo yitwa Musore. Buriya hari iwanyu aba bakobwa beza? Barahaba nyine, nuko batari ku rwego rwanjye, ari bakuru bona. Ese urwego rwawe ni uruhe? Ngerekana ntabwo nagera mu bakuru nyine, baranzumba, abandi bahari nabo bakaba bato cyane nanone. Yego, kandi ntiwajya no mu bato nawe, si urwego rwawe, n'abakuru baragusumba. Wa mugani baragusumba cyane. Yego, bafite n'amafaranga. Kandi nanone gutereta abo ngabo bafite amafaranga ndo biba byoroshye. Kubera iki? Kandi bambwiye ko bigirira icyizere. Icyizere cy'abakobwa cyo hafi cyarakunaniye. None se kuki waririmbye ngo Musore? Wari warakaje? Nyine nta uwo mukobwa wo muri Moriox. Natangiye nyine kujya nkora content ze, ndi kumuvugaho yuko mukunda. Nyuma nza kuvuga yuko yapfuye. Ndangije nyine mbona ni ibintu bibabaje cyane n'abantu bari kunuka muri comment. Ndangije mpitamo kuyikora. Wagiraga gute? Ntabwo ndi kubyumva. Nyine natangiye nkora content ze ndi kumuvugaho, avuga yuko mukunda nyine, abantu benshi barabikunda. Yego. Nyuma nza kuvuga yuko yapfuye. Wabivugiye iki? Nyine nararebye ndavuga ati kuko icyo gihe nashakaga views cyane. Ndavuga ati reka mbe kubikora. Mba ndabikoze nyine, abantu bararakara. Nanjye mbona uko nakoze amakosa. Nuko mbitamo gukora iyo ndirimbo ndi kumusaba imbabazi. Uhita ukora indirimbo uri kumusaba imbabazi. Ese wamenya ko yayirebye? Ntago nzi. Ntago nabimenya. Ntago wabimenya. Ese ushaka ahantu ukura nimero ye? Narazibuze, nazishakije kuva kera ndazibura. Warazishatse kuva kera urazibura? Na Dora naramuhamagaye arazinyima, aravuga ati wapi ntabwo byemerewe. Ngwino man. Wapi? Ngwino. Uzi ko bya bintu bitoroshye? Nuko nta kutagize uvuga uti reka nshake ukuntu namubona, nahura nawe, nshake ukuntu nahura nawe. Ariko hari igihe muzahura buriya. Ese umuhe wabigenza gute? Namubwira ko nawe mukunda cyane, ko nifuza ko yambera umukunzi, tugakundana, yabyanga nyine ngamusuhuza. None se ubu ngubu bibaye ngombwa ko nawe usanga akunda amafaranga wabigira ute? We kubera nyine yayakuriyemo, arandaga bayakunda cyane. Ese yayazi? Aba yarabonye byinshi nyine byo kwayo mafaranga. Byo kwayo mafaranga aba yarabibonye ari byinshi. Niyo mpamvu uvuga uti we nimufatisha azabyemera. Abona namukozeho ibintu ngo yarapfuye. Nzabisiba. Nta n'ibyo wasibye? Kutabisibye se kandi abantu barabyanze? Karacyariho, ko nzagasiba. Nzagasiba, karacyanariho. Ariko gafite views nyinshi. Aya ntabwo ari cyane, ni 5000 gusa. Urumva ko wahemukiye ubusa wa mugani. Shadisi mbere yo kuririmba abanza umusabe imbabazi pe. Aho uri hose. Yitwa ngo iki? Amwita Ikirezi Magnifique. Yego. Fata akanya usabe Magnifique imbabazi, namubwire ko umukunda cyane. Rero ndakwinginze niba unari kunyumva, ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima, naraguhemukiye, rero uyihangane. Nanjye sinjye wabishakaga, zari views nizo zabiteye. Aho mbabarire, ndagukunda cyane.